Nongeye kuguha ikaze, nshuti mukunzi wa IGP Films Present. Uyu ni wa mwanya wanyu tubagezaho byinshi byiza twabatoranyirije byabubakira ubuzima. Niba utarakora subscribe, uyu ni wo mwanya wawe. Like, share, comment, kandi niba iki kiganiro kikugiriye akamaro kandi kikaba kigufashije, usharinge kuri bagenzi bawe. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ngingo imwe: ese ubwiza bw'umugore turebesha amaso cyangwa se uburanga bwe bwaba buhuriye he n'imyubakire myiza y'urugo rwe? Inshuti mukunzi, ndagira ngo mbanze nkubwire yuko iyi ngingo ntabwo ari benshi bayivugaho rumwe, benshi bayivugaho byinshi bitandukanye. Iyo umusore ageze igihe cy'imyaka yo gushinga urugo, usanga akenshi ararambagiza, biba ngombwa yuko ashinga urugo. Dushatse kuvuga umugore mwiza, umugore uzamufasha kubaka umuryango, umugore uzamubera mama w'abana, nawe akaba ise w'abana, akaba umutware mu rugo. Mu by'ukuri, akenshi iyo umusore agiye kurambagiza, mbere na mbere ikintu areberaho bwa mbere ni isura, turavuga uburanga. Aka kanya mu bagore 1000 bateraniye ahantu cyangwa se batanu, bakubwiye ngo dutoranyirizemo umugore mwiza, ndakubwiza ukuri ntiwashidikanya, ntiwazuyaza guhita utoranya umunyaburanga bitewe n'uko amaso yawe aguhitiramo. Ariko turibaza, uburanga turebesha amaso bwaba bufite uruhare rungana iki mu kubaka umuryango, mu kugira urugo rukomeye? Ni kenshi kandi uzasanga hari abiheba, ndavuga ku gitsina gore, hari abiheba usanga badashimishijwe n'uburanga bwabo, akenshi ugasanga banafuha cyane, bavuga yuko uburanga bwabo buciriritse. Abo ngabo biyita babi, kandi mu by'ukuri uko byagenda kose kuri iyi si nta muntu mubi ubaho. Umuntu mubi twigeze tumenya ni umwe, umwe rukumbi wigeze ubaho, yitwa Gasogoro. Impamvu nkubwira ko nta muntu mubi ubaho, uko byagenda kose ushobora kureba umuntu ukabona ni mubi, ariko njye namureba akambera mwiza. Mu Cyongereza baravuga ngo "Beauty is relative", bivuze ngo ubwiza burya biterwa n'ubureba. Ntukihebe ngo uri mubi, kuko hari ukureba nawe akagukunda, mu gihe abandi babareba bakabona mutagendanye. Kandi wibuke ko nawe hari n'abo ureba nawe ukabona ni babi kuri wowe, cyangwa se ukabona ntimujyanye. Muri byinshi bikurura igitsina gabo ku mugore hari ibiza ku isonga: isura nziza ku maso, imiterere y'umugore, ikibuno kinini, imiterere y'amaguru ye, ijwi rye. Ibyo ni bimwe mu bikurura igitsina gabo. Akenshi iyo tubigendeyeho tukabihuza, nibyo twita uburanga. Ese byaba bifitanye isano rihe n'imyubakire myiza y'urugo? Ese kubera iki, niba wemeza yuko umukobwa ari mwiza, kuki udafata umwanzuro wo kubana nawe, ahubwo ugafata umwanya wo kugira ngo muryoshye, mufate wa mwanya wo gutemberana, ndetse akagushimisha nawe ukamushimisha, ariko kugira ngo muzagere ku cyemezo cyo kurushinga bwahe bwokajya? Ndakubwiza ukuri rero, umwanya nk'uyu nguyu wowe uri kumva iki kiganiro, ndagira ngo nkubwire ngo ubwiza bw'umugore bushingiye ku buranga ntaho buhuriye n'ubwiza bw'umugore bwo kubaka urugo. Ubwiza bw'umugore bwo kubaka urugo ni ubw'indani muri we, bwa bundi budashingiye ku isura. Umugore ashobora kuba ari mwiza ku isura, wagira amahirwe ugasanga n'imbere niko bimeze. Imbere ni he? Turavuga mu myitwarire, mu migenzereze ye no muri kamere ye. Umugore kandi ashobora kuba atagaragara neza ku isura, uwo twita mubi, ariko ugasanga imyitwarire ye ni nta makemwa. Ikindi nakubwira, umugore ashobora kuba ari mwiza ku isura, ariko ibikorwa bye byonyine bikaba bitamwemerera kuba umugore w'urugo, mama w'abana bawe. Niyo mpamvu uzasanga wishimira kubana na runaka, cyangwa se we mukobwa ugasanga umusore arakwishimira, yewe si umwe si babiri, ariko ugasanga kugira ngo bafate umwanzuro wo kuba bagushyira mu rugo byahebye ukajya. Barakubona ko kuri mwiza ku isura, murabasha kuryoshya, mukifotoza, mukaryoshya ibirori, ariko mu by'ukuri ntabwo wamubera umugore, ntiwabasha kurera abana be ngo ubahe uburere bwiza, nta cyerekezo cy'ubuzima, uri umwasama. Aho ngaho wisubireho. Ndagira ngo nkubwize ukuri, dore umugore mwiza, umugore. Umugore uzakubakira, umugore uzagufasha akakubera nyina w'abana, uwo niwe nje kukubwira. Ni mutima w'urugo, azagufasha muri byinshi. Uzaba watannye akugira inama. Nguwo nyawe, uwo niwo so yifuza, niwo nyoko yifuza, niwe inshuti nyanshuti yifuza. Ashaka yuko uzatera imbere, niwe mukazana dukeneye. Musore, higa uyu mukobwa, numubona urongore. Burya rero iyo tuvuga ubwiza bw'umugore dushingiye ku bigendeye imbere, twirengagije uburanga mu myitwarire no mu mico ye no mu migenzereze ye, bifitanye isano rikomeye n'imyubakire y'urugo rwe. Ubumenyi n'imyitwarire, ubushobozi bw'umugore mu kubaka urugo bigira ingaruka ku mutekano, ubusabane n'iterambere ry'igihe kirekire mu muryango. Bivuze ngo igihe uzamarana n'umugore wawe nicyo kigereranyo cy'ubwiza bwe. Umugore ufite ubwiza bw'imbere, turavuga ubwitange, kwiyubaha, ashobora kubaka urugo rufite umutekano no kwizerwa. Mu by'ukuri umugore nk'uwo nguwo azitangira urugo rwe, azaba yiyubaha kandi ntabwo aziyandagaza. Uko umugore yiyubaha ni nako yubahisha umugabo we, ntazabasha kwiyandarika, cyane yuko abenshi bavuga yuko urupfu rw'abagabo ruba mu maso. Uko abenshi bamureba bakamwifuza iyo baje bamusanga afitemo kwiyubaha, afite ukuntu abaha agasopo n'ukuntu abahakanira, icyo gihe aba yiyubashye. Icyo gihe ni wa wundi uzaguhesha agaciro. Iyo aje ari umwasama, baramusanga rwose agasesagura, agasandaza, ni hahandi usanga rutamaze kabiri kubera ubusambanyi, azaguca inyuma nta kabuza. Ubwiza bw'umugore kandi tugendeye imbere ku mutima n'imyitwarire ye bizagaragarira mu buryo abana n'abandi. Iyo myitwarire ye izatuma urugo rwumva umunezero n'ubwuzu, azaba abana n'abandi neza, muzagira abashyitsi, bazabasura, bazabakunda kubera yuko afite urugwiro n'ubwuzu, yakirana abamusanga. Umugore mwiza kandi, uwo ni wa wundi nakubwiye wubaka. Uwo mugore arangwa n'ubunyamwuga mu bikorwa byo mu rugo no mu gucunga neza umutungo, ni wa mugore utazasesagura. Mu by'ukuri umugore mwiza ku mutima ntabwo agendana n'amaraha, ahubwo aba yibaza ejo n'ejo bundi uko bizaba bimeze. Burya ntabwo ari buri gihe cyose duhirwa n'imibereho ya buzima bwa buri munsi. Uyu munsi ushobora guhiga ukaronka, ejo ushobora guhiga ukabura. Mu by'ukuri umugore w'umunyamutima uzi gucunga neza umutungo muri cya gihe cy'amage, wa mugore w'umutima hari utwo aba yarashyize ku ruhande, utwo nitwo tuzakugoboka. Mu gihe wa mugore w'umwasama, aho bishobora kumukururira mu zindi ngeso zo gushaka iy'ibusamo. Murabizi neza ko hanze aha hari ba rusahurira mu nduru, ababashukisha amafaranga ntibabura, kandi ni iby'agahe gato. Bazamushukisha amafaranga bamujyane mu busambanyi, ibyo ni ishimishamubiri. Bazamutera indwara azivuza ku mafaranga menshi, nyabusa disi nawe azakuzanira. Ariko mu by'ukuri umugore w'umutima uwo ntabikozwa, agira kwihangana kandi agakoresha utwo yasevinze neza. Umugore w'umutima, ndavuga wa mugore uzakubakira urugo, aharanira gushaka uburyo bwo kwihangira imirimo. Ndavuga uburyo ki nawe ubwe ashobora kuba yicaye ahantu akakugezaho igitekerezo cyabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Aho ni hahandi azakwereka umushinga, mu by'ukuri nawe nusesengura usange ku mafaranga runaka uzamuha cyangwa se ku mafaranga runaka azaba akoreye, azabasha kuyakoresha umushinga uzababeshaho mu gihe cy'amage, cyangwa se ukabatera inkunga mu buryo bw'imyubakire y'urugo rwanyu. Uyu ni wa mugore mwiza. Uyu mugore numubona ntuzamwiteshe, uzamuzirike ku ndiba y'umutima wawe. Shaka comment yawe uyu munsi munsi y'iyi videwo kugira ngo mu gice cya kabiri tuzakomeze kurushaho kuganira neza, bazanira ibyiza byinshi. Ese urifuza ko nazakubwira ibihe? Like, share, comment. Nongera kukubwira ngo wakoze kubana na IGP Films Present. Naho ubutaha.